Makuru ni meza sheri. Mfite akazi kenshi mba nabyutse kare. Hari ibintu byinshi turimo gukora muri iyi minsi. Bagabanyije abakozi ku kazi. Mfite akazi kenshi cyane ndi gukora. Uzi ko utakigaruka? Ni akazi kenshi cyane. Murabona hari raporo mfite hano. Hari ibintu baba badusabye ku kazi gukora niyo mpamvu ubona nyine. Ego. Wabyutse kare nawe? Sowe, nabuze gutuza. Ariko hari ibintu wambwiye nijoro. Sinagukurikira neza naje naniwe. Harya ngo y'amafaranga nakohereje warayabuze? Yego. Navuye ku kazi kuye no kuyabikuza cyaje ko twavuganaga. Ndazangije hano naragwamagaye ndakunagise mu rugo. Hanyuma mfatamo amafaranga make y'imikira Jose. Muhari ibintu nari ndimo kumutuma. Ngarutse asanga amafaranga yarimo muri bag. Mbajije Shema arambwira ngo yayabonanye Jose arahakana. Kugeza ubu bano bana babo nta n'umunyemerera ko yafite. Kandi twari mu rugo turi babiri ari njyewe na Jose gusa. Uru rugo se hari umujuru urimo? Kubiza hari undi muntu uri muri uru rugo. Shema yagiye he? Harahari ari inyuma hari iki? Shema aracyumva se? Shema karame vayo. Kumva kwawe biba byagiye cyaranga. Biteze? Byiza. Nakosa amaso yawe bahitesha. Kunde amaso yatukuye. Cyangwa usigaye mu itabi? Mazigiye biga mazigiye ngwaya amaso ahubwo n'ukungurira umuti w'amaso. Mazigiye ndwaye amaso. Ndebera umusatsi nta mafaranga amana gusiye kwegushije. Amafaranga aba yasigaye ndayabona ahubwo nuko mba nagiye nyine bakanyogosha ku ruhande suzuye ko ishuri nyine ryarangiye ngomba kwiyogoshesha nyine nk'abasigaye. Ndebera uyu mupira wambaye. Wajya wambara umwenda mwiza. Ako mukuru wanjye nawe urakabya rwose. Gusa uyu mwenda ni mubi. Izi nizo zigezweho zimwe jump. Hanyuma amafaranga ejo nohereje hano yabuze ate muri urugo muri hano muri urugo. Ariko amafaranga nayo nigeze nkoraho. Noreza amafaranga yagiye he? Amafaranga yari yitwaye hari umuzimu waje gutwara amafaranga muri hano mu rugo. Ariko ngiye amafaranga mubwiye ko ari Jose wayajyanye. Jose agiye kugura miti yari afite amafaranga menshi uretse ko ntabwo nabasha kumenya umubare. Uzi ibintu umuntu aba yiriwemo. Uzi akazi umuntu aba afite. Ku mugoroba ngaruka nsanga ayo mafaranga mwayabonye muri urugo. Mushaka ayo mafaranga muri urugo aboneke. Garuka nimugoroba nyasanga. Yamara nambeshya nta mafaranga nigeze njyana rwose. Muyashakishe muyabone. Ku mugoroba nyasange hano. Petit frère, ça va? Ça va. Amaso ameze atese. Maze iminsi mbona ukiringira tuzasubire kwa Dr. Turebe. Na bro. Ngiye kwa Dr. ambwira ko ari ikibazo mu maso gutya. Ngomba kuzasubirayo. Uretse ko atari nacyo kintu naringamije kukubwira. Byamugira inama nka Petit frère. Sangire ibyo ukareka nzi. Umuriro umaze iminsi ucana bona sometimes uzawugwamo. Reba nka buriya wabwiye Betty ngo ufite nguriya ni mushiki wacu kandi ubizi ko nta mushiki wacu tugira. Ubeshya mama ngo ufite umugore kandi umugore umuzanira w'izindi cureke. Urumva uwo muriro bombi nibabimenye bombi urumva hazacurikira. Inama nakugiraga bro akubwira ikintu kimwe. Mbere na mbere sinzumva ibyo ndiri kumbwira yumva kuri Betty cyase ngo yumve ko bimbwira. Turabyumvikana? Biri ko nyumva? Ndakumva. Ikindi cya kabiri, nimba ari umuro ndi kwatsa nimba ari iki ko ntanabizi, icyo bisaba nzakikorera kugira ngo muzimye. Uri kumva? Nimba ari kizimyamoto
nzayizana ubuzima ibyo ntibikureba. Ikindi ntabwo nabeshye mama, mfite umugore Betty, turabana tubana mu cyumba kimwe, uri kumva? Ntabwo nigeze mbeshya rero. Ikindi shaka rwose ni uko ibyo bintu ubyibarirwa mu buzima bwawe, sinzongere kumva wimbwira n'umunsi n'umwe. Umbabarire cyane pe, umbabarire. Uri kubyumva? nawe urabizi ko ari bibi. Ni inama nakugiraga nka muganga. Inama zawe urakoze, gendere nta kibazo. Gishaka kandi inama nakugiraga nka petit frere. urakoze rwose, gendere, ni ukwiye guterura ibyuma gusa. Meza bitese. Ese kimyenda ndeba irunze hano hasi. Sisi ngiye kwifu. Ari byo gusuzumna hasi gutya. Buri sisi kubirundamo byose. Si wowe. Turabona imyenda yose nayikunda. Cyane noneho. Reka se basi twicarane, niba bishoboka. Hano kuri nkumbu. Je kumfasha se. Nagufasha. Ngawufasha. Wagiye wazindukiye cyose ubona byose. Mvare Wananyanze ubwo ntabwo nkumbuye. Kamanze musake. Ayo nsanga mumenye ko nayo musubiza. Nsake? Yangize ko ari ibyawe. Nyabonye utajya unayagoka. Si ibyawe se. Aya wasanga. Soaje tu, ngam ndashaka surprise ya. Umva icumi nta. Jefe ni iki? Wemba. Mbashiri, bamubwire rero. Ubaze ikibazo kimwe. Ubaze ikibazo kimwe. Banza usubize ibyo mubajije ubone ko mbaza. Bamubwire. None se kamubwire. Sobanura utankoze. Ibi ni iki? Weje ikintu kimwe asubiza. Banza usubize ibi ni ibiki umbaze nyuma. Uri kwa surprise ejo bundi, sibyo? Surprise oya. Ni nakubwira. Reka da. Ni ukuri ntabwo. Surprise z'amakariso mu mufuka. Surprise. Aka niyo surprise rumfite. Iyi niyo surprise rumfite. Biga kunseka sheri. Iyi niyo surprise nari ngufite. Hanyuma se Reka ndakwago nuko wanyiciye surprise ukakureba nakubwiye. Kabara bikaba gake. Ni ngiye gusa. Reka ndakunda nta wundi muntu. Iyi niyo surprise rumfite Jeff. Ni ngiye. Hanyuma se surprise zawe iyo ngurira ibintu byambawe. Nagacago. Zari kibuno urebamo? Ti. Nagacago. Nuko abakazingiye mu mabaro gutya kamukuza. Nese hari kibuno urebamo? Iyi ni cago. Ni cago. Reka ndakunda. Reba rwose ni keza ki. Ahubwo nenye no gushakira gafite umutima gutya ariko sinakabona. Azi karibyo shinana kuna nitegereje. Reka ndakunda ntabwo nakubeshya. Shirba sori ko kubeshya asibyo. Nabukeke ibintu utakoze. Sha nako none se. Mpamvu bariye. Gusa nakwawe nakora iki? Mpamvu bariye. Ayi mabizo. Thank you. Ahubwo urazi. Reka njye no gutekera. Wumva ibiryo byanjye none cyose. Umunsi ufite ibintu dushya gusa. Reka nzu rero gusa. Umva nanjye ndakure wanze ndi. Bravo. Kanya gatoya. Umva ndaje. Kandi kure vuba. ntabwo nahimetsa gukora siporo nahinduze ariko nanubwira ngenzi nawe rwose urashaje reka tugende tuva hano pe tugende basi turuhukire no mu rugo se buriya rero ni mu rugo ariko se nta kibazo ariko tugende turuhukire mu rugo nta kibazo rwose
Oh, shusho bitese. Sawa. Sha. Ubu ngo nari nje gutekera Betty. Gutekera. Sha. Gutekera. Aho basengera ngiye gutanga. Siko njye gukumbura kandi. Tubana mu nzimwe. Tekani tubana. So ubona bitagereza umwanya. Winkira Betty. Aranze nzingeze kuri n'ukuri. Ngo bimeze biteze. Shanda kumvira. Uramumbuye. Shabinseka. Mwana, kugira ukumbuzira. Akunda hari. Siko n'ukunda. Shona. Akunda umva. Aho se. Ubu bahuze. Ariko. Ntabwo ari bwinjire mu mugore. Bamubwiye. Uriya mugore ndamutinya ako rimwe nzamurisoma wiwe by'amutumire nta kibazo ahubwo nyine kuko nyine Sheri urahisha ko nshonje ntabwo birashya Sheri ndabona byenda gushya ariko harabura gato cyane waba utegereje gatoya mugiye guhisha mugiye gushya turarya amazi ariko ndabona ariyo mutetse oya ntabwo ari amazi ari mugiye gushya none se Sheri foka yahindutse icyuma ryari ariko se itungurusumu biragira sinukanse mana shushu ngaho komeza uhate basi ntukanseka ariko ngaho hate turahita hata ngaho ako noneho urimo gukina filime surabona nta hata uba utari kunseka basi komeza nanjye nirebere nanjye ndi hano ntukanseke ngaho basi hata ngaho hata mugabo mwiza ahubwo reka nkwereke ibintu mba nkora aha ngaha oya komeza hate shandeba agafilime uzi ukuntu urimo kunyinira filime nziza ni ubwa mbere mbonye foka yahindutse icyuma Eguje uteresi ananze kundumerge sasa binteraski ewe yo hagisukira mwana yanseka ego ko cyangwa si icyumba cy'inkumi ko nari kubabona neza se wandangije rero nkuyobore urinjira kuri iyo geti ya blue geti ya blue hama winjiremo urabara ku muryango wa mbere uwa kabiri uwa gatatu aho niho mba nyine winjira Yeah, merci wangu kanyini. Love you too. Oh. Mana mbegi mana asante hashishi. Oh, wow. Shiribite. bimeze neza cyane Ndabisiga meze neza. aho kuse kwanza utansuje neza nuko uri kubona abana Oh, don't worry shiri. bimeze neza Yeah, meze bo. wambaye neza Oh, yani nibwo nari nyibyuka ndimaje gukora isuku vraiment byumva. wari kukunyeka ahubwo njye ntabwo ari nk'umuntu ugiye kugura imiti ubundi usanzwe Oya.
oya nacyo nyine ndi kubona wambaye neza vuba murakoze cyane Yeah. uretse corona se shabirandura ibintu ya birumvikana tuteye ubusambo oh yeah unye muransaga wambaye gutya ok merci chérie nakirya yakeye atari wambwiye ko navuye dusha yanavuye dushe yanahindutse kare rero hari gahunda nari mfite agahunda kawe nari mfite gahunda wayiraranye se cyangwa yanayiraranye ahubwo ngiye no ko kwiga ntabyo wari wambwiye se ko ntabwo wari wambwiye nanjye niryamye yaje nari nibagiwe ah ahubwo chere yego ndagira ngo umere amafaranga ngende amafaranga agenda uteseye ndagira ngo amafaranga amafaranga agenda uteshere chere nyine mu mafaranga hari ibintu nyine nshaka kuyakoresha amafaranga y'iki ko gahunda ngiyemo ndazikemuza ayo mafaranga agenda utese ako chere wabye ko kwijijisha koko nyine bwira ni amafaranga agenda uteshere ntayo nzi nese uko icyo utari kumva ni iki uri mafi yase uri kunyishyuza ko naraye hasi mbwira basi oya chere si icyo ngicyo niki akoresha amafaranga agenda ute nyine mbwira mana yashyu ni iki siko naraye rwose inzozi mbi uti ni ibiki bingibi inzozi ziheze mbwira nyine amafaranga nayo icyo ushaka yamba afite ibibazo byinshi mba nkeneye kwishyura inzu mba nkeneye kwisiga amavuta meza mba nkeneye kwambara neza urukweto rwiza none siko nta mafaranga afite ntara narinze nari kuri sheri wanjye nta mafaranga ntabwo nzi kuri mafi ya please nta mafaranga ufite nta mafaranga afite uvuye muransekeje ukabona nisiga iki ntabwo si ibi ni ibiki ukabona nisiga iki nyine uri kubona nisiga iki ibyo zibona muri gahunda icyo ni icya mbere nta mafaranga afite mba mu bukode sibyo Naje nkeneye gusoma kwambara neza sheri ntabwo nzi kuri nkeneye mafi kwisiga nta mafaranga afite nta mafaranga nta mafaranga afite Okay. sinzi ari nayiki ntafite ni ibiki nta mafaranga afite ntafite mbabare nta mafaranga afite okay yavuze ibintu byose sheri hafi ya amafaranga yaraje mu gutema ntabwo kwisiga amafaranga rwose sheri kamwe ajya nta mafaranga ufite nta mafaranga afite rwose okay it's okay sinari nanabizi iby'amafaranga ya nta kibazo sheri kandi ntugire umutima mubi ego nta kibazo sawa nta kibazo rwose wenda wazabimbwira ikindi gihe ariko nta mafaranga ya okay nta sawa nta kibazo ngo ntuyama sawa nyine urayama cyangwa urashyaye nta mafaranga afite rwose ntayo ufite okay it's okay